hari umugabo witwa afite amazina menshi ubanza n'ishoka wenda ari mbwira mfashe kuyavuga mbwira ngo ufashe kuyavuga umuntu witwa Papa Sava nitegeka Garasiane harya akinaga muri za filime bakinaga mu itwa Bendera se buri koko ehe se kaganda yose nayo ehe uwo mugabo sansa uwo mugabo ndatarutse zo kongarura oya nta kibazo reka tumaze tuvuge kuri uwo mugabo nta kibazo kwango uriya mugabo iyo nza kumenya tubara n'umugabo n'umugabo ntago nzi umugore we ubwo ni umuntu w'umugabo mukobwa ariko sinzi niba ari mariye oya ntabwo ari mariye ntabwo ari mariye rwose ariko mbikuye ku mutima ibi bintu bibera isomo umuntu wese byagenze ibiki uriya mugabo musabye imbabazi ziki kesi musabye imbabazi ahantu ari abyumve kandi ibintu arabigambiriye urakoze cyane kunzana hano kubera ko nifuje ko igihe kimwe mbashe nko kumubona nambwana imbabarira Evan mi gente ni mungu wanyu the son of Africa the busy bug nyita golden coin bwa buheta nyitwa kazi kesi reka nizere kumeze neza ukomeje gutega mu matwi ndetse unamaso urimo uraturiba kuri screen yawe kano kanya turi yawe tv ndizera ko wakoze subscribe n'utarakora subscribe niko kanya kugira ngo buri kiganiro dutayeho cyangwa se dushyizeho ujye ukibona umunsi ku munsi kuri kamera kuri kamera yacu cyangwa se kuri screen yawe turi kuha bona umumama mwiza umeze fresh cyane ufite ibiro nka bingahe buriya nabyo narengiye kubivuga kese ufite ibiro byinshi nyine nka bingahe just muri range ya 90 98 okay yitwa Bubuti hanyuma turi buze kumumenyaho byinshi cyane rero n'umumama nk'uko mumubona ni umubyeyi of course ari buze kutubwira byinshi kuri we hanyuma tugusanze hano kuri set ndabona hameze nko kuri set wari gukora iki hano narindi muri casting wenda umuntu wabyumva bwa mbere ntiyahita amenya ibyo ari byo ariko ni uburyo ngira ngo bwifashishwa mu gutoranya abakinnyi bashobora gukina filime byagenze neza yarangiye wakoze ibintu bya mbiyembiye wakinnyi bagukoresheje ibiki sebaya tubyinjiremo oya ntacyo bimbwire nyine gutya hari abantu bumva casting urumva tunabafasha ntibazi ngo ni biki murabwira tuzaze dukore casting kibaza casting cyane ko ari n'ururimi rw'icyongereza kibaza casting se ni ugu casting ni ibiki ibyo ngibyo sa nk'udufasha muri casting ubundi haberamo iki muri casting haberamo niba nabyita nk'isuzuma cyangwa igeragezwa baguha nka role ukina ku buryo nyine uva muri wowe ukinjira muri iyo role ugahinduka undi muntu yego ni ibyo rero ukora kugira ngo barebe niba igihe bagukeneye muri role runaka uzabasha kubikora mubonye uzashobora nk'iye ni nyinshi ariko ntabwo ubona n'impano yigendera yigurukira wowe wabonye ari iki mu bintu bagukoresheje wabonye ahantu hafite n'umunyamahane mwiza really wow that's amazing ariko ntabwo bigusaba wajya bavuga ko abantu babyibushye ubundi bagira umutima mwiza izo role zombi nazigerageje ariko uko nabibonye mu maso y'umuntu wampaga ikizami nitwaye neza aho wabonye n'amanota meza kandi ubwo si byo se congratulations then ubwo ni ibya filime muri rusange wenda tugiye no kukwinjiramo tukumenyeho byinshi muri rusange n'ibyo bya filime turi buze kubikomozaho reka tubanze duhere ku mazina utwibwire ubundi yawe tv dufite nde kano kanya murakoze cyane reka mbanze mbashimire kumpa uyu mwanya wo kugira ngo nganirize abanyarwanda yego nitwa Ingabire Benita ariko abantu benshi banzi ku izina rya Bubuti Bubu ni izina ryankojeje buriya mama wanjye bakunda kumwita mama bubu ariko atari iyo myenda wambaye
Mushaka wenda bikaba ngombwa ko oya bigenda ukunze uwo mugisha ndacyawufite afite n'umugabo mwiza nge ndamuza abatamuzi ngo ngo aturamusuye agukubyemo nk'ironge n'inshuro nge kinzi mabari nari mbivuze nani nari mvuze kandi munini cyane ariko nabyo nkivuze ariko mbyihorera ya thankful kuba mufite ndamushimiye imana yarakoze kumuma Andi bana. Eh, pore sana. Oya, ariko ko gashari harahanuka. Ni keza, si keza se. Ibyo bintu bya bubu byarakuze hanyuma utubwiye ko akuze witonda. Mu bwana ngiye nakubona nk'umuntu utitonda. Ariko reka tuze mu bwana gwawe gato kugira ngo abantu baze kujajinga muri comment. Muze kutubwira. Ujye kutubwira ngiye nkira umwana ariko ngwe nk'urugero hari utuntu kwajyaga tubaho turi crazy. Abana bakora ngwe nk'akantu kambayeho wumve. Ngasanje n'ifiti yanjye imwe iri muri Kenya shout out nigeze kwinjira mu cyumba cya papa na mama kera nkiri umwana noneho ubona parfait perfumes za yari spray yahumuraga cyane za kera nyine nko muri za bibiri gucye za bibiri gucye and then nitera parfum mubiri wose ndasohoka ari gushyira umwero umusaza ati hey mama ni wabanje ati ninde muntu wibye parfum ni nukuri kw'Imana ntawe nzi. Wose wowe. Ndi kandi nsotse nayite ni ntaga rinje. Eh umva ni mutuntu nkutwo things nk'ibyo nyine biri crazy. Bigeze bikuba wowe ni hari utuntu kwakubaye ho uyu kugaseka n'uyu munsi ndashoke kwabaye memories zibiye byose. Urakoze kese. Eh. Uriya iyo nakugenda umubyeyi. Umwana wanjye kubaganya rigiye ntomboka. Eh katugira gutya kugira ngo sound ize kuba imeze fresh eh ushaho gafate gutya hanyuma nyine umubyeyi nta umubyeyi ujya wishimira ko umwana ya samaye eh ariko iyo maze nko kumucyaha cyangwa se wenda nanabijyanye gake ariko hari giye muri nkavuga nti imaje ni yandi ndakunda kubibazanya njye n'umu gabo wanje ariko binakoze ubusibyawe ubiye bivanye musanga hanini yabivanye kuri nde iyo mubwizanye kuri buri wese abafite agakopi byanze bikunze okay ya rero wari ubikomojeho njyewe kera abantu abana cyangwa abantu twiganye bari banze nk'umuntu witonda n'abantu twiganye nka secondaire hari igice kinzi nk'umuntu ugira derangement cyangwa se uri sociable wenda ushobora kuderanga hari n'ikindi gice kinzi nk'umuntu witonda wenda abantu banzeho barabizi kuri buri wese ukwanza aruko abizi ariko nk'umwana narakubaganaga ariko niba navuga mu kinyabupfura simbizi ukubagana mu kinyabupfura se bibaho ega story nize gukora ajya nibagirwa kera mu rugo haje abashyitsi noneho bari muri salo muzehe akunda kugira igiparo cyane cyane ariko bari muri salo bari guseka uwo mugabo ndamwibuka ndetse nk'uko commentioning ariko nawe yagiraga igiparo cyane mu gihe bari kuganira
musaza wanjye umwe araza afata urujya na muri salo rwa rugira usohoka kuri korodori hari giye ruba rufite amapata amwe avamo bateru na murukava mu rugasubiza mwari mnabakire muri iyo myaka rwari nko muri rikangahe kandi ukara ni nko muri 90 na kangahe cya muri 2000 ntago nibuka neza muri iyo myaka 2000 90 na 2000 bawukena ni 9 2000 2001 aho ngaho ngira ntago mbyibuka neza no brother wanjye arazarambye ati aruteruramo ntiyarwigiza hirya arabinyereka arusubizamo aramaze atari ko bubu warukoramo se ibintu ukoze arananurikira ndangije ndaruterura ndukuramo kurusubizamo biranga abashyitsi bari muri salo abashyitsi bari muri salo bari mu giparo bajya kumva umuntu ari kugingira n'urugi museje asanga mfite urugi ni niriwe nkomeza nawe bitekereza bayumbwira byarangiye bite abashyitsi bari bahari nyine yaraje araza arikanga aravuga ati nabyaye izina ntari buvuge ntiyavuze ko yibyaje ntago yabivuze ariko hari izina yanyise numva rijyanye n'ibintu nari nkoze mba ndikubajije ariko ntacyo reka turyore ryorere hanyuma arusubizamo nyine ariko naraderanjaga dinpar naraderanjaga ariko ubundi nkitona nko muri class hari n'igihe bajyaga bampa nka chef de classe kubera ko nitonda ariko abanyeshuri bakanankubita hari umunyeshuri wankubise ngo namwanditse naritondaga muri primaire ariko urunanutse kera ntago nari nkabije ariko nari nanutse niyo mpamvu bakuboneraga bakaguha oya naritondaga rwinshi cyane naritondaga ya baraguhonda uwo mwana ndamwibuka yarankubise ubu niba ki ntago muheruka ariko n'umuheri wamwibutse tubashije guhura nawe mwibutse azibeshyongera ese ko nashobora kuba atiyoroheye ahantu ari nawe nawe yabyibuha urumva yari imyaka ya kera ofukose ubungubu yarakuze yesi niba ubutse tugiye kuganira rero ubwana bw'umuntu yanywa ibintu byinshi ariko ibyo byawe that's crazy ubwo rero najyana numva ahantu ukungura ko witondaga wenda ubu uritonda najyana numva ahantu ukungura ko witondaga byari bishingiye ariko by the way byari byiza ubuto bwa kera bwararyoga ujye ubona ko ibintu by'ubu bisigaye bitandukanye n'ibya kera nko kubana ubu nk'ukuntu kera habaga ibintu twakoraga byo gukina iby'abana babyibuka abantu abana bakajya gutashya ubwo ni ugushaka inkwi mu mashyamba that time bahuriragayo bakaburaga bagakina imigeri bigeze ukina imigeri ntabwo nakinnye imigeri ese ko ubyo witondaga uzi ikintu cyabayeho njyewe nakuriye hagati y'abahungu babiri twarutanaga twese umwaka umwe ndebye abantu benshi bambaye nko muri segonderi nakundaga kuba ndi kumwe n'abantu b'abahungu filime nazivuga ko wenda mu rugo nabaga narazirebye ariko kurwana ntabwo nabikoze kubera iki bo ubwabo bakoraga intambara yo kurwana kwishimira kuyireba abo babiri oya ntabwo byashimishaga ahubwo bo buri wese yarandengeraga ntawankoragaho ntabwo nabonye uwo mwanya wo kurwana ni na byiza ariko by the way abakobwa ubundi yari imikino y'abana b'abasore muri rusange yego ariko waranize narize warize yego kera ikigura 5 niyo mvuga abantu bakunda gukorera kabuye n'icyo gihe iyo uvuze kera uvuze ryari nabazaga iyo umuntu ubwe yarumva ari mvuga ivuga ngo yize kera ikaramo ikigura 5 ngira yari yararenzeho ubwo nahita nanakubaza nti warize dushaka kumenya educational background yawe sinaba ngombwa kumenyesha ngo nanu wayize ariko nivo uriho wize ibiki yego nize ibintu by'akavuyo by'akavuyo kenshi muri secondaire nize lettre ifite kombinezo ya efk ngo n'igifaransa icyongereza n'ikinyarwanda yego muri kaminuza niga management with education management with education really yari yanakwigisha
Oh yeah, you can, yeah, yeah, you can be a good teacher by the way. Yeah. Eh? Yeah. Ako ari n'utundi du training nagiye nkora. Mm. Turimo filmmaking. Mm. Ngo nibijye no gutunganya amafilimi no kuyakina. Kwandika kuyobora. Amafilimi eh. No kubikina. Ari nabyo waje mu uyu munsi. Training yakoze nk'amezi nka 3 gutyo. Yego. Nitwinshi. Ku myaka mfite ubu ni myinshi noneho. Eh. Ariko ndi training utambwiye wakoze twahuriye mu ngiye nawe. Bivuge na kibazo. Eh, babwire ko wabaye umunyeshuri wanjye. Uyu mugabo mureba. Se muramureba. Uyu mugabo mwumva. Eh. Yeah, ni umutrainer mwiza muri journalism and communication. Ngo nitangazamakuru n'itumana bazanshake nayo bumva. Bazaguhamagara. Nza gushyiraho akanime, nza kugagushyiriraho. Eh oya ka. Kariho, kariho hari hasi. Kare wagahamagaye. Eh. Kesimba nawo hafi. Muhungu mba mpabaye. Eh. Ariko ya ya twabihuriyemo and you are good learner. Ari umunyeshuri mwiza kabisa. Eh, kandi ibyo bintu wenda turi buze no kubigaruka. Arandi hantu nakubonye, bubuti n'irindi zana ari buze kuvuga, turi buze kubigaruka mu kanya gato no kubaza kubijyanye na education. Barabyumva ko wize, of course, wize education, management and education. Uyu mwanya uri muri filme. Ese tubyite passion cyangwa wahinduye kariyeri, ibintu byo gukina filme, wabyaje gute? Byaje gute? Kubera si bari ntibari inzira ndende. Mu buryo buhinnye muri rusange ahantu nakiniye filime ariko numvaga mbyiyumvamo wenda action nigeze nkina nko muri secondaire bwa bukinamico nabwo muri troncome igihe gito cyane yego muri troncome yego ntabwo ari ibintu na masterings ariko numvaga mbyiyumvamo nk'imana yego urumva hanyuma ariko bayadawe tukira hari umugabo witwa afite amazina menshi banza nishoka wenda ari mbwira mfashe kuyavuga mbwira ngo ufashe kuyavuga umuntu witwa Papa Sava nitegeka Garasiani harya akina muri za filime bakinaga mu yitwa Kandera se buri koko ehe se Kaganda yose nayo ehe uwo mugabo sanse uwo mugabo ndatarutse zo kongarura oya nta kibazo reka tumaze tuvuge kuri uwo mugabo nta kibazo kwango uriya mugabo iyo nza kumenya tubara n'umugabo n'umugabo ntago nzi umugore we ubwo n'umuntu w'umugabo w'umukobwa ariko sinzi niba ari Marie oya ntabwo ari Marie ntabwo ari Marie rwose ya ariko mbikuye ku mutima ibi bintu bibera isomo umuntu wese byagenze ibiki uriya mugabo musabye imbabazi ziki kesi musabye imbabazi ahantu ari abyumve kandi ibintu arabigambiriye urakoze cyane kunzana hano kubera ko nifuje ko igihe kimwe mbashe nko kumubona nambwana imbabarira abazi icyo nako icyo yakoze byagenze ibiki nambo ntazi icyo nakoze jyewe ariko urakitubwira twe ariko jyewe kirambabaza kikanancira urubanza ni giki no kuvuga nagize umugisha wo gucatinga nawe kera nko muri 2013 na kanahari kuri Facebook ntabwo byari ibintu bigiye kure ubwo siyari wanyawe cyane wawandi biyitiriraga nitegeka Graciane se buri koko icyo gihe yari azwi cyane nka Sekagana ariko Sekagana ntabwo narikundaga sina bira bintu byo inyinya nk'iyutozi mu nda ntabwo ngiye nabikundaga nashidutse nshatinga nawe kuri Facebook ariko nshatingana n'itegeka Graciane ariko ntazi ko ariwe Sekaganda umunsi umwe umuntu araza nari ndi ku kazi nakoraga nka stage hariya ku mpaka wa Rusumo umuntu w'inshuti yanjye araza asanga ndimo nyine kwa kundi muri machine kuri Facebook abona hariho nitegeka Graciane mu byukuri nta bintu bitare bidasanzwe twacatinga nuraho agashyira nk'amezi bite umwaka mushya nta bindi ibyo bintu birahari se ntabwo ibyo bintu
twabireba ntago byabura bitwe kugira ngo abantu buriya ariko tuvuga ibintu ngiye abantu bakagira ngo no gushaka kwenda kuri umuntu wo hiti nibiki birahagira kandi muri ba Simone nange nemera mbona niba ari chat chat ikibintu chat siko zintawo zijya bo ndaza kubikurebera okay nakibazo nakibitwaye umu type araza arambaza ati se ucatinga na Sekaganda avuga rya zina yarabibonye muri telefone ya muri machine naye ndi kuri machine we araza abona harimo nyine meze umuntu waganiraga na Graciane yego ariko wabizi ko yitwa nitegeka Graciane ngewe ntazi ko ari we Sekaganda ahita amaze ngo ujye ucatinga na Sekaganda ntutambwira ko ari uyu ntumbwire ko uyu muntu ari Sekaganda ati niwe ndangije icyo nakoze nawe ntabwo nari nzi ko ari we ariko umutima wanjye ndavuga ngo nta kintu twakongera kuvugana yego gomagarika birangira gutyo ahubwo uko wabivugaga ari umaze gufungura Facebook nariho ndareba nanditse mu izina rye uyu mwanya turi kuvugana turi saa 8 ni saa 8 ubura telefone iri ku gihe kandi rebe isaha kugira ngo abantu banabyumve ne turi saa 8:49 sibyo cyati mfite hano niyo ku itariki aze kubireba Graciane harya kuri Facebook witwa Benita Ingabire aze kubirebaho Papa Sava ni aza gukurikira kino kiganiro hari kuri 18 mazi misi reka nse no gukomereza inkuru nabivuze ngo ndi kumusaba imbabazi yego ariko bera isomo umuntu wese urebera undi muri image mu ishusho ya nona ibikorwa by'umuntu birakura yego nona Graciane kumubona byangora sibyo byakugora simvuye muri casting nahamya ko ari mu bantu nakwifuza gukorana nabo really ndiri mvuye muri casting niko nkubwiye ariko kwibaza hantu namukura biragoye nubireba neza uraza gusanga hari ahantu nageze aho mperuka ni njye uheruka kumwandikira muri iyi myaka nifuza guhura nawe agukubita sine ehe ariko arabyemerewe vraiment sindi buze kumurakarira tubwiye ko yagendeye kuri bivu se yo kuba kera oya nose nabikubwiye ntabwo twigeze jante ngiye ndi kwireba hano urumva 18 zikwa 12:13 icati ya mbere atangiye saa 8:47 muri kubwira nacyo gihe yabaga ngo kimironko utaza kwinjira mu mabanga okay wowe urukirirwa magana nibyo niko niyo bari wowe ndi kubibona niba hari ubwo byahereye ariko icyo gihe mbirekana ari ndi kurusumo kwa okay icyo ndi kuvuga Sekaganda byari igikorwa cye akora kimuvunnye njye ntazi imvune ze ariko nkumva ntakunda nyiracyo nicyo gikorwa ubwo sinagikundaga yego bituma ntakaza amahirwe byari byoroshye ko nk'umuntu ducatinga agira ibikorwa akora wenda akantekereza yego sibyo yego kandi akambona n'umuntu akunda gukina filime ehe wenda akanampropoza niyo naba ntabikunda ariko wenda yari kumbaza atari kuko mfite uyu mushinga byakunda arangije rero mbamwiriyeho ngo niseke ese iyo mbaza ngo nari uwuye nta kintu nari nari uriho w'ikibuguti nk'iki ngiki ibintu 13 nari muto nta n'ikintu nari mfite cyo kwiyemerana rwose pe Graciane uri ufite ubukobwa ubukobwa niko noneze sikubyawe uzi none reka ngubwire wende ni brand nubwo singuciye mu ijambo abakobwa nuko nta muntu mububaho ariko banye reka mvuge ngo bategirira iki bamandi tureba tukavuga tuti ku isura bitewe n'ibyo umuntu akunda ntabwo uzi ndobo baraduko badukubita indobo none nzanga kubita story itari yanjye ariko nzanga kwegeranyiriza nkubwire bende sene alright wari kutubwira so rero nari nakomoje ku kantu ko kumusaba imbabazi yego byarambabaje nyuma ariko nitekerejeho ndigaya numva amahirwe yo kumubona nambwira ngo mbabarira niyo ntambwira ngo marori wawe ariko mba numva nambwira ngo vraiment mbabarira ariko ndibaza wenda azabibona abyumve ko mbikuye ku mutima simbikoze gusa ahubwo ngira ngo bibere isomo umuntu wese ubona umuntu akamurebera hano hirya yaho ntago batuzi akamurira nka Sekaganda atazi ko azaba umusebuye kuko na Papa Sava byinshi akaba byarindi byinshi ukifuza kumugeraho bitoroshye bitagikunze
ubu ngubu biragoye sibyo ariko niba twumva n'ukuri ibyo umusabye imbabazi azumve no umuntu mwiza buriya by the way bizi ko nyina ari ntago bizi ko byagenze ko nibaza ko nta nagahunda ndende yari iraho ngaho yego ariko nje natakaje amahirwe nta byazi ariko ayo ngayo ni yatuma nigaye njewe ndigaye n'ukuri niba kumva azakubabarire kandi natwemerera nka yawe TV azemere tubahuze muganire basu musembe wazi life abantu babibona nzi ko atari umuntu mubi by the way tuzagereza tumwa approaching iki kiganiro niyo ngombwa zana kibona natwemerera tuzabahuze nashibazo okay. Agusa hano umve kumusaba byo mbabaza nokuri eh garuke kuri filme rero ugaruke kuri filme yego ntabwo ari ibintu nakoze ariko nyine ubu ndabyicuza or bishobora kuba ari impano yanjye ntari nzi cyangwa se ntakujije buriya hari uruhara ababyeyi bacu bagira burya abazungu nibaza aricyo baturusha kese umuzungu yabonye ukinisha imbunda ashobora kukwerekera ukaba umusirikare mwiza sibyo ntabwo rero bijyanye na situation y'ubuzima ababyeyi bacu babayemo itoroshye isaba kwihinga kugira ngo umwana wawe abeho ijisho ryo kureba izo mpano nta ryari rihari ahubwo cyuko ryari rihari bakabyirengaje actually kera mwese seri gi umubyeyi tuvuge n'urugero akakona impano y'ubuhanzi kuko na none nk'abadivantiste yashakaga kuba agronome cyangwa dogiteri dogi cyangwa se ukaba injiniye sibyo se iyo nyumvira ko ntekereza ko yari hari iyo yagonza abantu benshi bicira n'amahirwe ariko na none n'ubuzima ababyeyi bubahwe nukuri mama kweri mama nawe ndabizi ko wenda uzakibona ndagushimiye imbere y'abanyarwanda n'isi muri rusange bashimire bose nukuri kandi aba mama aba papa struggle mwagize kugira ngo dukure niyo mpamvu nibwo ayo mahirwe atabayeho ntabwo ntabwo tubigarukaho yes ariko basi ibyo niba mbashe kubibona uko wenda bindi mbona niyo mpamvu ubu ndimo kurwanira icyo nkunda niko navuga n'abana bawe kandi ubwo nizere kuri muri bamwe nk'uwagizweho ingaruka n'ibyo bintu you need to change the world yeah eh oh yeah ubu mwana wanjye nsanze azi gucuranga piano tukimukurira shoboze yayicuranga vuba vuba urumva ako kantu ubu rero noneho wakwibaza uti kuki uri muri filimu ukuze izo mpamvu hari ababyeyi bari bafite iyo myumvire yo ngo uribwa ari kwa uriya mwa agoronome wowe umwana wanjye abaye agoronome sava abaye dogiteri sava impano iryo jisho rireba impano rikabura hari n'abashobora wenda no kubibona ariko ibihe uburyo arwana n'ubuzima kugira ngo mubeho bigatuma ahumiriza kuri urwo ruhande akareba ibindi kandi nabyo bigufitiye umumaro urumva yes niyo mpamvu rero navuga ko nisanze ubu none ndi muri casting ndi umama ariko nk'umukristo ngo subize nta kintu kijya kiberaho guhomba ku mana amen amen ariko uvuze none iriga nanjye niko iyo jambo uvuze turarihuza uvuze kuri icyo kintu numva nakubaza cyangwa se ugira ikintu ubwira hari aba mama nubwo kwagomba kwisubiza ko tukivugana tukiri ku bya filime bari mu myaka nk'iyawe atari na myinshi cyane bumva ko cyangwa se babona n'abamama bajya gukina filime nk'uku nguku bagatekereza muvatse umuntu ukuze nk'uyu nguyu abajya mu mafilime kuko igihe cyaramusize abo bantu ugira ikintu babwira ubundi umuntu ajya muri filime kwanza kubera iki ajya gukina filime kubera iki rimwe hari igihe ajyamo abikunze yumva ari impano ye kandi yumva imusunika kugira ngo ayikuze izamutunge ntago wajyayo ugiye gukina genda ubikunze ari impano izagutunga hari n'umuntu ujyayo atarimpa atari azi ko iyo mpano ayifite akayimenyera wenda ikigare bakamubwira ati ariko uveyo tugerageze akaba yabikora bikaba akazi ariko niba ubikunda nibaza nk'umumama ungana utya ungana nanjye kumva ubabishaka ushobora kumva iyo mpano irimo yumva atakayipfukiranye akayishyira akabyinjiramo kugira ngo ayikuze izanamutunge hakabamo n'undi ujyanwamo n'ubuzima avuga ati ko mbonye umuntu nyinjizamo kandi abana wenda bari bunaburare why not nagerageza akagerageza wenda bagasanga niyo mpano arayifite koko akaba yayikuza ikamutunga ariko atarabiza atajyaga byiyumvamo rero ikintu nabwira umuntu wese yego kijyanye na filime
ku kijyanye na filime n'indi mishinga yose reka iyo ushaka ikintu urakirwanira uragiharanira iyo ubona gishobora kubyara umusaruro abawe wowe nabawe bakabaho neza n'abakuzengurutse bakakugiriraho umugisha bagikora kandi washaka umwenge wose mutoya ushoboka ubyaza umusaruro uwo ni njyewe niyo mpamvu ndi kubaha ibyo ngibyo uko mbitekereza sibyo babantu babiri navuze ushobora kujya muri filime kubera ubuzima utabikundaga utabitekerezaga ariko cyiza bibaye bikurimo bikunda wumva nk'uko umutayeri adoda neza yarumvaga bikunda akunda ibintu bya design akabikora sibyo umuntu agakunda guteka akabikora bikamutunga none se kese imana si iduha impano cyane nize duhango zidutunge cyane nitagutunga izakubaza washonje gute kandi naraguhaye imana nyute e cyane ubwo simbabwiye urababwiye nahawe abwira ubwo urasakurikire cyane okay urakoze cyane Benita turacyari kumwe na Bubuti ndamwita Benita nayo na mazina ye yababwiye ngira ngo turacyari kuri yawe TV right now duhura njyewe the first time nakubonye waje kwiga itangazamakuru of course mugiye nabazaga abanyeshuri kubera iki wowe waje kwiga ibi n'ibi uti naranabikoraga nge naranabitrains actually mbona n'utundu turi fani wagerageje gukora ariko habara mu nyine utundu kuturungo ariko navanyemo isomo ku bintu nabonye ndajya ngo dusangize ndashaka mugano wa Sky no ubu niwashaka baryambe iki uvuze ijambo mukanya ngo ikintu ukunda uragiharanira ndabye ubyo jambo uvuze ndabizi ko urisobanuye nabibonye ahantu hamwe ndagira ngo kugira ngo ubyumve neza ude story ukuntu akoraga itangazamakuru kuri YouTube ya indi nushaka kunayivuga abantu bajye kureba okay uyivuge ndashaka mentioning bayijyeho barebe ibintu wakoraga ubabwire ibyo wakoraga muvuze struggle guharanira icyo ushaka reka byagendaga bite buriya ibintu bitangiye ryari first of all bigenda bite igitekerezo igitekerezo kigira impamvu bundi biriya iri ya YouTube yavuye kuri filime ariko mbivuga muri 2020 muri covid yego nigeze kugerageza gukina filime ariko ntabwo nari nzi ko nakiniye abandi ahubwo numvaga nshaka gukina iyanjye mu rwego rwo kugira ngo ntabwo umugabo wanjye yari ari mu Rwanda kandi sinari nzi ko abikunda yego ariko iyo biza kuba ari proje yanjye yashoboraga numvaga ko bifite uruvugiro juste rero narabigerageje mpora n'abantu tugerageza gupanga iyo gahunda ya filme ariko twari dufite ubukene bwo mu mufuka muri kiriya gihe kandi unasanga arimo abantu tuzi cyangwa twari tuzi abantu abo twahuye icyo gihe mbarimo abo twapanganye umushinga ntabwo mubazi ariko abo naboneyemo nko kuri shooting bakora barimo ba Esperancia narababonye ntarayungore ego bayirunga barimo arabastari twahuye ba Mitsi narababonye icyo gihe ariko ntabwo aribo bo bari baje nk'abaje mu kazi kandi kabatunze cyane ya rero birabyo narabigerageje ariko biza gufeyiringa kuko nta mafaranga twari dufite twebwe birangira hinjiyemo undi muntu wari ufite amafaranga ntitwakomezanye abakubita ijot oya sinshaka kubyinjiramo cyane ntacyo ubwo ntibyakomeje reka dufate yego byakomeje ariko numvishe mbaye shoke ko nari nabihaye umwanya wanjye muri kiriya gihe nari nabihaye umwanya wanjye pe 2020 ariko birafeyiringa nyine byabaye ngombwa ko nakinamo nk'umuntu uje gukinira abandi muri filime kandi narayivunitseho byari bitoroshye kese rero mba nk'umuntu ubaye shoke ariko sinari no ntabwo nabyangiye yuko ntabikora ahubwo nabyangiye ko ntari nzi ko umugabo wanjye yabikunda kandi iyo umuntu yubatse ntabwo aba ari uwe ngo yigenge ukora ibintu wowe n'umufasha cyangwa umupatsina wawe muri babiri iyo yabyemeye birakorwa atabyemeye ubihigiye kandi igihe kirakonta da kirabikora kirabidetermine time tells urumva ubwo rero bimaze kwanga icyo gihe nabaga no mu ntara aza kugaruka tugaruka inaha i Kigali numva ntago nzi ikintu ngiye gukora
ndi wa muntu udakunda kwicara nicaye mu rugo gusa ntibaza ngo nakore iki nuko rero byaje ndavuga nti rero itangazo mukuru ndavuga nti ubu ngiye gukora cyane cyane ariko ntazi ngo bivahe bijyaye ibyo ahubwo nawe ari umusirimu cyano njewe wari uzi cyano ubundi nzira ngira ngo kutagira umuntu unkinyikira ngo tugende n'amafaranga hari kwari kugenda 2021 hari ntangiro cyangwa mu mpera za 2020 ntabwo ndibuka neza ako ni 2021 nicara ngira buraza wanjye ako ubu ntago kuri iyi telefone ntago twafungura YouTube ngiye nkikorera entreta ngira gahunda nkunda umuryango ari ukuntu umuryango usunika mba numva ireme ry'umuryango ari ikintu cyakabaye cyubahirizwa hanyuma rero brother amfasha dukora YouTube acyo gihe nashaka kwita nyirabayazana igihe situation yose umuntu arimo igira gitera yego numvaga nashaka kumenya ese uyu muryango usenyutse nyirabayazana ninde ese uyu muryango umeze neza nyirabayazana ninde ntago nashaka nyirabayazana w'ikibi ahubwo icyiza cyo nyirabayazana ninde ngiye nsacinze muri YouTube nsanga harimo nyirabayazana ya filime ngira ngo yego nshaka izina ryahora na nyirabayazana nshatsinze mbona ngo the culprit nibyo bivuze hari nyirabayazana ariko sinzi wenda baratubwira nta ntabwo ndi umunyendimi cyane nubwo nazize sizi wacu ndi umunyarwanda culpable ngira ngo mu gifaransa cyangwa culprit mu cyongereza ni nka nyirabayazana ariko w'ikintu kiba hari ntago nzi icyiza ubwo baramfasha yego mfa gushyiraho bubuti the culprit bubuti yari cano yanjye the culprit nayo isa nivuga nyirabayazana yari izina ryanjye ririho ti ifite byinshi ntari buvuge none ariko the culprit yo yari nka nyirabayazana ndatangiye rero nshyize fata indobo shyiramo amazi nta kamera nari mfite shyiramo amazi nterekaho igikombe kiriho amazi indobo irimo amazi utereka nshyiraho umufuniko kugira ngo nyine itaguja umufuniko w'indobo nterekaho igikombe kiriho amazi ubwo ni kugira ngo mbone ini tripod yanjye izo ni nk'izo abapfumu ndangije negegaho telefone ku gikombe cy'amazi hari n'igihe umuntu yamvugishaga nabikoma ngo pshu amazi ya ndarwana ariko bigeze aho muri iyo minsi nza kubona akazi biba nk'impamvu y'intege nke kuko byaramvunaga kugira ngo nkore video nawe urayumva dukora video byasabwa indobo amazi n'igikombe noneho mu rugo hari abana yasakuza byazamo sinzi kweditinga ni ibintu mpimbagura ubwo byasohokaga gutya narabikoze ariko nuko byaje ubwo rero n'igitekerezo cyo kuzaza kwiga journalism niho navuga cyavuye kugira ngo ubutaha noneho nimbikora kandi nzabikora cyane ya indiana imaze guhinduka ubu yitwa zamunzu ariko ntabwo irajyaho izindi content hariho bimwe bya kera ariko numva vuba cyane nzongera nkakora noneho ewana umuntu uri muri modi bishye tukababara uri muyo guserebura tukiserebrira nkibera shurda nkaba nyine byinshi ubwo nibyo wayo wagenda witwa zamudu ubwo ni niyaza yabanje za urumva yakabaye the yo mu gifaransa ariko ni za ifatanye na mood za mood tv ubwo yarahindutse ubutaha ere amugabo ni inshuti yanjye atabizi ndamusuhuje Numva muje zazanye. Za mood. My brother from the same maza. Umenaza maza. Naza maza. Okay. Yeah. Shout out kuri super manager. Hey, okay za mood. Mu buzima busanzwe ubu ngubu ubwo umva cyo mu nzira nini ndende ugezaho utangiye noneho wavuze ko umugabo mbere atabyumvaga. Uyu munsi tugusanye kuri set ndetse wari urimo urakora casting. Ese yageze aho arabyumva, ababyumva nyine ubu arabyemera. Nabikubwiye iyo umuntu ari marie ntabwo aba ari uwe ngo yigenge icyo gihe ntabwo yabyumvaga mu by'ukuri koko yego hanyuma igihe cyaranageze nibyo nakoraga nk'izo video cheri wihangane mbivuge nta kibazo niyihangane niyo ngiye ntabwo hari igihe nashobora gukora video
amusharinga rinki nta harari ku kazi na prodinze navunise aragabizi bya ndu byavuye muri ando boni igikombe eh na bwo kuyo muha nta ifungura akaza ko ngo shengo birabe no amaye nibiki urumva support nani ifite yari ivunanye pe igihe rero cyarageze uba nageze wanda nabireka burya uyu muntu ari mu rugo yiga amasomo menshi ako nize ko kuganduka biryoha nabyo n'ibirira bigagore ngo mugandukire muganduke badamu mugandukira abagabo banyu abagabo nabo badukunde nkuko Kristo yakunze itorera abasi bose ariko bagomba no kukubikora yes rero iyo mwicara mukajya inama umuntu agera akaba flexible yego igihe twari muri 2020 ubu none ntago nari kuza muri casting atabizi naje kare narabimuteguje ndabimubwira ariko igihe cyarageze wenyine abona adakwiye kumbangamira ko yaje kuvumbura ko mbikunda a shout out to him kabisa niwaguye permission ukije guhana aya masare bahageze ni byiza turuze no gusigira inama abagabo bafite hari abantu bafite impano mu ngo bapfukiranye bumve ko kuba ufite umugore hari n'abantu batajya bemera uburyo kw'abagore ngo basohoka ngo bajye mu bintu bya kwamamara reka mbyite gutyo ubwo tubuze kubasigira ni inama muri rusange so ubu ngubu ubuzima buragenda nta kibazo saba biracamo turi amahoro icya mbere impano idasanzwe n'ubuzima sibyo turi amahoro okay ibindi muri isi byo nokurwana kese nokurwana I fight hustle umva kabisa aho nokurwana niyo mpamvu umuntu adakwiye kwicara wenda ngaruke gatoya nzi ko hari abantu bazi yuko umuntu kina firme aba yinjiye muri cadre muri n'isi y'uburara wenda ariko arababyumva bari arababyumva bari yego ako ugiye kwitegereza ngiye kubaha example uyu mama Esperance yitwa Antoinette harya tuzi nka Esperance yego so mama inari y'ingore yakiniye ari filime kinini nta tunze umuryango ubu ntafite filime ntago igitanga no societe runaka nimubwira ngo nyamamariza akinjiza cyane none se buriya kuko ari mu burara ntakuze se ahubwo sinumutse ntarakuze no mu myaka ikindi iyo wabikirara wakiburi mu rugo ntacyo ukora yego uri nikirara nubundi wagenda ukakiba kuri kirara ariko biratandukanye okay ikintu cyose ugiha agaciro mwanya wacyo kikagutunga mwanya wacyo nta iyo sinyikuyeho nkanje iyo nzira ndayikuye nyikuyeho yego so mu nzira urimo yo gukina filme uracyatangira of course ubwo nyine abantu badukurikiye baba babyumva bajye banamenya ko abantu rega munakeneye na support y'abafana mujye muri comment mwamaze kumubona ukuntu ameze bubuti the complete ubwo ntabwo ndi buze kubivuga ndato nitaba bubuti rabaza mudu ariko za mudu tube tuyiretse ko It's another time. Turimo turagana ku musozo ariko go and support her please. Uyu mumama reka tumufashe inzozi ze nanjye uvuga ngo utangiye ukuze ariko ntabwo ukuze burya nta mujyi ukura ku murimo. Navugaga ku murimo. Tumufashe tumupushing kugira ngo azabashe no kuzigeraho of course. Hanyuma wasabye imbabazi papa Sava ndetse wigishije n'amasomo menshi mu biganiro twagiye tugirana. Turimo turagana ku musozo. Gira ikintu ubwira abantu badukurikiye. Yaba icyo ushaka. Ikintu ushaka. Basigire message twigendere. Message? Meguke neza nyibabwire. Cyane. Ubundi zo kujya utegutse karaho. Ubwo wamfatiranye ntiwatuma neguka. Oh, sorry. Ya, ariko magambo make ngire nshimira abantu bose bakurikira Yawe TV kandi mukomeze mubikurikire ku bwinshi ni support muha abana b'abanyarwanda bagatera imbere ikindi ukura amaboko mu mufuka ikintu Imana yaguhaye nk'impano gikuze shaka inzira yose ishoboka umene urukuta ugende ukore kugira ngo igihe kigeze Imana itazakubaza ngo ko watakaga inzara naraguhaye impano yakumariye iki hanyuma ikindi mureka amashyari ahubwo mukura amaboko mufuka mukore mvuze amashyari nta umfitiye ishyari ariko nzi ko hari abantu wenda nkagarukeho gato nubwo ngiye gusoza ubwo ndakibugira ko narimvuze ngo basapotinga abana b'abanyarwanda
nta muntu urahaca no na urahari inki ngo aguhe saba nta nayifungo akamera n'akantu koroshye cyane hanyuma gahita kugira ngo ehe ngo nakubonyesha ngo uziko mwayabonye ngo ubu barabahemba ngo mpaye nka bibiri ya guhaye saba cyangwa gahita ngo baba barakize akagenda atogoza subscribe mufasha abana b'abanyarwanda babeho kandi Imana izabaha umugisha amen sabu niba uri mushya Yikora subscribe ako ka ukubito no kazuye na like urumva na comment ubundi dusaza ikiganiro asante sana reka tunagushimire wabanye natwe muri iki kiganiro yitwa Bubuti yitwa Benita turagushimiye cyane ko witabye utumire bwa Yawe TV merci n'ubutane tugukena kwizera ko tuzatugufite alright reka twizere ko mu mezi fresh cyane rero ni naha dusoreje ikiganiro cyacu ni The Sun of Africa The Golden Coin bwa muhita nitwa kazi kesi ciao turi kumwe